kaza mu kazi kazi kaba karapfu hari kimani na kazuya shalada we imana ni nziza imana ni nziza cyane imana ni nziza imana ni nziza cyane imana ni nziza imana ni nziza cyane imana ni nziza amashyana imana ni nziza cyane imana ni nziza imana ni nziza cyane imana ni nziza imana ni nziza cyane ikunda na basenga ni muze tuyo mashyana Mama babiri Imana ihaye abana bagiye kubyara
mwakira abana mu izina rya Yesu kandi bari babiri gusa si batatu ni babiri hari n'umuntu waje gusengera umumama cyangwa abamama batwite Imana ibahaye kubyara uwo muntu waje gusengera abamama batwite Imana ibahaye kubyara neza muri make Imana niba byaje Chalata wende genda man totota abindi stango agushimye man ita topiti wende anima Chalata wende genda man papa Imana ikwimuye hano tuye Mani guha inzu, kitegererezo. Shalando with mani guha amafaranga. Mani guha icyubahiro. Ntawe n'umwana w'umuntu. Mbonye umupasiteri akomeye. Niko Imana ivuze. Tatopiti with the stand. Mbonye wimikwa. Umupasiteri ukomeye. Mbonye wiga n'ishuri. Hede with the good man. Mbonye ujya kwiga. Oh, haleluya. Tatopiti Imana igutekerejeho. Shalando with the good man. Mana irambwiye ngo nta soni zizagukora imbere y'abanyamahanga kandi n'imbere y'abakristo bazatangara nubwo bajya bakoherereza imyuka mibi bakakuroga ariko nturogeka kuko urugoko rutuyikwa ishanga rya Imana yiroge ubisabye amaraso ye nta n'umwana uzapfa kuko Imana yinjiye iwawe mu rugo kindi Imana itunganyije amara yawe Imana igukijije amara Mani gukirije kuri uburozi ubugaburiye nabita bakozi b'Imana cyangwa nabita abadiakoni Mani gukirije kuri uburozi Tata bit shalada we Mani rambwiye ngo yagukuyeho urupfu mu minsi yashize wicwa n'imodoka Tata bit we the stando Mani rambwiye ngo igukoze ku maso Mani ngiye kugukoresha iby'ubutwa Mani rambwiye ngo uri umukozi w'Imana ukomeye zasengera abarwayi bakire zasengera ibiramba bihaguruke ndayimana ibabamo bantu mani gukoresha zindi butwari heda witi sitayi hera na mabiti witi sitambo kandi mani gukijije purashi shanada witi mani tanze ibyo kurya n'ibyo ku tanga sitidi witi mwaka utararangi imana ikuyeho ngereza kandi Imana isibye imva mu rugo rwawe Imana ivuze ngo isibye imva nuko ibiyisibye the way it is tango shalando wite kete me ufite ikibazo cy'amafaranga Imana iragikemuye Denise ufite ikibazo gikomeye kirakugoye ariko Imana ije kukikemurira kandi the way it is tango shalando we Imana ni gukinguriye umuryango ugiye kubona ineza y'Imana Neza Imana iyo yageze iyo akugezeho abantu barabimenya inshuti zirabimenya imiryango irabimenya abavandimwe barabimenya barakugarukira bagatangira kuvuga ko ari wowe mwana baragutaye imiryango yarakuretse bakavuga ati kanaka ni wa mwana kanaka ni wa mutwara w'umuryango Imana irakwibutsa Imana imuhereye abana ubwenge Imana igeze ku mashuri Imana igeze mu bana ku mutwe w'abana Imana ibahaye ubwenge Imana ibahaye kumva Imana igukoreye surprise kandi nta mwana uzagupfira ubusa niko Imana ivuze ngo nta uzankurwa nta uzankwe shalando we Imana igeze mu bana ibahaye agakiza kai Imana ikuye intambara z'ubwungikanye mu rugo rwawe cyangwa Imana ikuye intambara z'ubwungikanye ku buzima bwawe Imana iremye amashimwe heda wite gende me Imana igeze mu kazi kazi kaba karapfu ariko Imana irakazuye shalada wite mbonye mujya kurangura ibintu hanze muza mushyira rangura mushyiramo ubona umugisha w'amafaranga kandi Imana ishumuriganye Imana imbwiye ku buzima bwawe mama Elise Imana irambwiye ngo ishumuriganye Imana yishe n'inzoka iko Imana ivuze ibari bagutumyeho Imana yishe inzoka Tata bit Imana yishe inzoka I'm not going to be able to do it.
Tuzahimbaza umwami wacu twese tuvuge ati mwami mushimwe Imana ishimwe noneho nagira ngo muri aka kanya imvura yaguye yarayiguye hari ubukonje bwinshi buri muntu wese buri abenshi barakonje hanyuma tujye guhimbaza Imana kugira ngo dukure ubwiza bw'Imana Amen Haleluya Haleluya Oya tujye kugeza Imana Haleluya hanyuma buri muntu wese afate niba ari kote wazanye niba ari akamushware afate mu biganza byawe Haleluya. Mucyubahiro cyawe ufata icyubahiro cyawe tuzasinze. Buri duhimbaza. Haleluya. Amen. Tuzahimbaza umwami wacu Yesu, tumuhe twese ishimwe mukeza we.